kangubwire ngo niba ari abadayimoni bakuboshye bishingiye kuri izi karande, kuko karande ikingura imiryango y'abadayimoni. Imbaraga z'Imana zirahari kugira ngo zikubohore. Naho rero karande ituruka, naho ngaho ituruka. Urumva yavuze ngo badata bakoze ibyaha ntibakiriho, none twikoreye ibicumuro. Kuko mwe ntimunanabizi bamwe iyo baraguza bagaterekera batanga imiryango, hari igihe bakubaza abana, hari igihe utanga abushaka. Urumva bo bazi ngo nugusenga no kubariza abakurambere, ariko bibagiraho impact. Si ndaza kuvuga ibintu rero bigaragara cyangwa se ingaruka za karande, aho niho muri buze kuzisangamo cyane. Murakoze cyane bakunze ibiyobokamana TV, mwabyumvise turimo dusobanukirwa icyo bita karande. Ni ibintu byiza cyane kubisobanukirwa, kuko hari bakunzi ba iyobokamana TV, turabasuje mu izina rya Yesu. Kwa kuri mumaze kutumenya ko tugira gutya tukazana umukozi w'Imana maze tukaganira. Ni ibintu byiza rero cyane, nyine ni bya bindi mumaze kumenyera, n'ibyo avuga butumwa mumaze kumenyera kuyobokamana. Aho tuzana abantu batandukanye tuganira ku bintu bitandukanye, dufite intego zo kwamamaza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo. N'ubwo murabona ko turi kumwe n'umukozi w'Imana, niwe tugiye kuganira nawe, niwe ugiye kudufasha mu ivugabutumwa kugira ngo ibintu byose bize bigenda neza. Ntabwo ari ubwa mbere tumuzanye kuri kamera z'iyobokamana TV, ariko n'ubundi waba wabonye iki kiganiro ari ubwa mbere. Reka tumusabe atangira atwibwira kugira ngo mumenye ngo ni ibyo tugiye kuganira nawe. Urakoze. Nk'uko yabivuze umuyobozi, ntabwo ari ubwa mbere nza kuri kamera iyobokamana TV, ni inshuro ya kabiri tuza noneho gutambutsa ubutumwa bwiza bw'ubwami bw'Imana. Rero dushima Imana ko yatugaruye kandi hari agashya, none ndumva turi bwinjiye neza nyirizina mu nsanganyamatsiko. Urakoze. Amazina yanjye nitwa Nyirishema Gabriel, abandi umugabo birumvikanye, mfite umudamu n'abana b'abahungu. Muri make mfite umuryango munini, abanyoboye umuryango w'ivugabutumwa bwiza mu ndimi z'amahanga ni Getsemani Ministries International. Mu muhamagaro twisangamo ni umuhamagaro wo gusengera abantu no kubohoka. Nibyo nibyo duhamagarirwa. Twagiye dusenga Imana ngo ikingure indi miryango no mu bihugu bitandukanye, ku migabane itandukanye, kandi mbone no kubasuhuza aho muri mwese. Ndabizi ku migabane y'isi murankurikira, abari Canada, abari London, abari UK, abari muri Amerika, hari abantu bo muri Oceania twavuganaga. Rero mwebwe mwese aho muri turabakiye, ndetse n'abo muri Afurika hano iwacu. Imana y'amahoro ibahana umugisha hamwe natwe. Kandi umuntu ugiye gukurikira uyu murimo ndasaba kugira ngo awusangize n'abandi. Impamvu z'umurimo ntabwo binywereye kuvuga ivugabutumwa, sinbinywereye no kuvuga ikiganiro, ahubwo navuga ngo umuntu uri bwumve iri jambo aze kurisangiza n'abandi, kandi birashoboka. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Amen. Mwamwumvishe rero ni Pastor Gabriel, ati umuntu uri bumve iri jambo ntiyaboneka arisangize n'abandi. Ndetse n'uribona cyangwa n'iki kiganiro atarakora subscribe ku iyobokamana TV, waraba ari umwanya mwiza nyaboneka ntibibagirwe no gukora kuri notification kugira ngo uko bikizeho ibiganiro ivugabutumwa ijambo ry'Imana ry'abakozi b'Imana batandukanye ujye uba mu bambere babibona. Ni byiza cyane. Pastor, murakomeye se? Weekend yagenze neza? Ivugabutumwa ryagenze neza? Turashimira Imana. Imana yabanye natwe. Twagize amateraniro meza, abantu bafite amashimwe, ni byinshi bafite amashimwe. Ejo dufite inkuru nziza y'umudamu wabyaye. Twamenyanye amaze gukuramo inda. Ni umudamu w'umusirikare, ndamuvuze mu izina ariko ntabwo ari bibi cyane. Urumva
twahuye afite ibikomere. So, ndamushumba ndamusengera ndashaka no kubwira abantu banyumva gukuramo inda ntabwo ari isezerano ry'Imana. Biravuga ngo nta ngumbi zaba muri mwe muzakuramo inda, ibyo byose ni isezerano ry'abana b'Imana. Ndashimana rero ko yarayabyaye umwana w'umuhungu. Byari bikomeye cyane rero, amashimwe ni menshi, bandi babonye imirimo, turashimira Imana kandi turi bazima. Kuba turi bazima rero nabyo ni ibintu bikomeye mu maso y'Imana. Tujya kwa muganga gusura abarwayi, ngira umurimo wo gusura abarwayi kwa muganga wa social. Hari abantu bamaze imyaka 2 muri koma, ariko twebwe twabyutse biremera, fata ko kunywa biremera. Rero ndabona Imana dufite umugambi, turashimira Imana. Ariko namwe ndizera ko mumeze neza. Natwe tumeze neza, twari tumaze iminsi mu biterane by'ivugabutumwa. Uvuze ati abantu bamwe baba bari muri koma, dukora ivugabutumwa mu bitaro bitandukanye. Antoine Rutayisire ubwo yarimo yatwigisha, hari ijambo yatwigishije, agera naho avuga ati ngiye mbabara cyane, ati mbona rwose mu Rwanda cyangwa ati tukirimo abantu bameze nk'ibikuri, ati tutarakura mu buryo bw'umwuka, ati ubundi yaba tufite imbaraga z'Imana zikomeye zikora ibitangaza, tukizera mu mavuta ye nk'ayo Yesu yaragiraga, atubona abantu hariya kwa muganga ntibagombye gupfa, twagombye kujya tukabasengera. Ubwo yavugaga abakozi b'Imana nyine babona bakoresheje utuntu dukeya bakizamura, aho guha Imana icyubahiro, ahubwo bo bagatangira kukihereza. Ibyo bintu Antoine Rutayisire yavuze, wabikomanta y'ikiweza nawe, dore ko uri n'umuntu usengera abantu. Ni abatamuzi ni Pasa Antoine Rutayisire, ngira ngo nta n'ibindi bintu biriho na bya bindi bya Musenyeri Reverend n'ayandi matitire. Ni paseri gusa ni umwigisha mwiza, afite inararibonye. Uriya experience ni ikintu gifite agaciro cyane. Yagiye ahura n'ibintu byinshi, natwe mu gihe tumaze tugiye tubona ibintu byinshi. Gusa ibyo umuntu yaba akoze yakoreshejwe akabyitirira ntabwo ari Imana dushaka, ahubwo ngo nitumara gukora byose tujye tuvuga ngo ni turabagaragu bimbura mu mara. So bivuze ngo simbura mu mara ko ntacyo tumaze, ahubwo nuko tuba tukoze ibyo twagombye kuba dukoze, ahubwo tutabikoze nibyo cyaba ari igitangaza. Ariko gukora inshingano zawe ntabwo ari igitangaza. Bakunze Iyobokamana TV mwabyumvishe. Ubu twere twinjiye mu kiganiro noneho. Pastor Mukanya, hari ikintu waruvuzeho wenda ariko abaryo duheraho kira twinjiye muri topic cyangwa mu kiganiro cy'umunsi. Waruvuze uti ndashimira Imana, hari umugore wabonye umwana ati imbere yabaje kuvamo nyine ngo ni mu gihe cyatambutse bari kongera gusama, ariko ubundi bene ibyo byago cyangwa bene izo ngorane ntabwo zaziteganijwe ku bakiranutse. Ubundi atari ni bya bindi, ahubwo nyine usanga haje n'ibindi wenda hatamenya. Ubundi iyo wenda ubona nk'umuntu akiranuka yubaha Imana, akarasenga, akora byose mu nzu y'Imana, atanga icya 10 n'amaturo bishyitse, mbese ni umwizerwa, ariko ukabona ni umunyabyago bihoraho, ibyago biza bisimburana, ukabona nta mahoro, ukabona ni wa wundi wabuze urubyaro, ukabona ni wa wundi ugira ibintu byicara bimukubita hasi by'imyuka mibi, ukabona mbese ni umuntu utagituza na gatoya ngo abe stable nyine, ubone koko umukozi w'Imana. Byatewe n'iki? Bigenda gute? Kugira ngo turatugenda kwitwingira no muri topic wenda y'umunsi turibuze kugenda tuganira. Mumajije ikibazo gikomeye kandi cyiza. Ni ikibazo kitoroshye, ariko ndagisobanura mu buryo bubiri. Uti ese ni gute umuntu yaba akora imirimo myiza, yubaha Imana, agerageza gukora byinshi bigaragara imbere y'amaso y'abantu byiza, none ukabona arahura no gukubitika n'ibyago. Ari ijambo nashaka ari muri Zaburi rivuga ngo amakuba n'ibyago by'umukiranutsi ni byinshi, ariko Uwiteka amukiza muri byose. Turebye kuri
yari umukiranutsi, ariko ibintu bitatu byamuhuriyeho byari ibintu bikomeye cyane. Hari n'abantu bamwe bajye bapfobya ijambo ry'Imana bavuga ngo Yobu ntabwo yabayeho ngo rifashe inyigisho, ariko Yobu yabayeho kuko ijambo ry'Imana ni ukuri. Yapfushije abana, apfusha amatungo yose, ubutunzi bwose mushiraho, noneho n'umubiri nawo uhura n'ibishyuti kuva mu mutwe mu gitwaro ugira mu bworo bw'ikirenge. Ibyo rero bene wabo cyangwa se bagenzi ba Elifazi na Biludadi babaye nk'abamuciraho iteka. Ariko ubwo ni uburyo bw'umukiranutsi acamo. Ariko ndashaka kugira ngo umukiranutsi nubwo yaca muri ibyo, hari igihe Imana izamwunamura. Yego, izamwunamura. Ariko noneho hari n'ibindi byago, ni nayo topic wa mugani turi bwinjiremo, insanganyamatsiko, biba ariko bifite impamvu. Yego, bifite impamvu. Bifite impamvu. Iyo mpamvu rero niyo twise karande. Karande cyangwa se mu rundi ururimi rwumvikana ni umuvumo. Curses, umuvumo. Arana ni mu Giswahili, umuvumo. Rero umuvumo cyangwa karande iyo bikuriho, ibyo bintu ntabwo bikurwaho n'ikindi, bikurwaho n'imbaraga zo gusenga. Ni ugusenga. Nagiye nanabisegura ndababwira ngo hari inyigisho mwakira ivuga ngo, ntunganiye ku cyo uvuga, ngo umuntu ari muri Kristo ngo aba ari icyaremwe gishya, ngo ibya kera babishize. Ariko ukibaza kuki umuntu ari muri Kristo ari ugasanga ibya kera biracyahari. Ugasanga icyaha kiracyamwizingira. Gusanga urugero arumva umubiri kimutegeka cyane, agishaka ubusambanyi, agishaka umusinzi n'ibindi bintu byamufashe bugwate. Rero ibyo ni byo twise karande, imivumo. Aho niho turi bwinjire noneho tukaza gusobanura nyirizina twinjiye ibwina. Urakoze. Iki kibazo kugira ngo kitwinjize neza muri topic y'umunsi, turavuga kuri karande. Ubundi pastor, mbere wenda yuko tuza tureba karande, wenda ubundi karande ni iki? Hari abantu bamwe bemera kibaho, abandi bakabatereka reka tuburize karande ni iki. Mbese abantu bakaba confused, ntibasobanukirwe what is karande, ni iki, ni ikintu kiba kiri aho ngaho mu muryango kigakurikirana abandi. Ni karande ishobora kuba iyo mu muryango gusa, ishobora kurenga imbi bikaba n'ibindi. Ubundi wenda mbere yuko tuza noneho dutangira wenda uduhingiro cyangwa udukorera ikiganiro kirambuye, wabanza wenda ugasa n'ukora introduction yo gusobanurira karande icyo ari cyo. Urakoze. Nizera ko Imana ima uyu murimo wo gufasha abantu batandukanye, Imana yampaye ubusobanuro bushoboka. Kandi ntabwo nkunda kuvuga abantu, ahubwo nkunda kwiheraho. Abazakurikira mu kiganiro cya mbere natanze, navugaga ubuhamya bw'uburyo karande nanjye nari nyirimo. Mu ncamake ibintu bigaragaza ko umuntu ari muri karande ni byinshi, ariko karande bivuze ngo ni nk'ikintu cyakwizingiyeho. Urumva karande biva ku ijambo kurandaranda. Umva kurandaranda, abantu bazi ibintu by'ibihingwa cyangwa iby'ibyatsi, ushobora gushakira aho uruyuzi ruri, aho rwamereye, ugasanga ruri kure cyane, ariko igiti cyarwo cyararandaranze, kirandaranda ku biti, gifata ku bindi, kirarandanda no hasi kirafata, ariko gifite aho gihera. Reka dukoreshe ino jambo riri muri Mariko ibice byaho 7 umurongo waho 13, ngo nuko ijambo ry'Imana murihindura ubusa kugira ngo mukomeze imigenzo yanyu yababayemo akarande, kandi hariho n'ibindi byinshi mukora nk'ibyo. Yesu ariho aravugana n'abafarisayo, aravugana n'abanditsi. Muri make arasa nkaho ahanganye nabo, kuko bari bicaye ku bintu nk'ibyo bya karande bavugaga.
by'imigenzo, ibintu batuyemo, bakuriyemo, batasigiwe na base, ahubwo basigiwe n'abakurambere babo. Noneho ibyo bintu bya karande babihinduza ubusa ijambo ry'Imana. Iyo migenzo nashatse kubivugaho, noneho akanya kaba gato, ariko numashobora kubivugaho. Urabona twebwe iyo dusoma Bibiliya, twebwe tunayigisha nk'abakozi b'Imana, twirefera ku Bisiraheli aribo Bayuda. Noneho iyo tubigereranyaho, nuko amasezerano bafite natwe ariyo dufite, kandi ibyo bacamo natwe nibyo twaciyemo. Gusa aho bitandukana niyo migenzo. Bo bari bafite iyo gufata nk'ibibindi bakabishyiramo amazi, ibyo bita intango, bava hanze bagashyiramo intoki, bavuze ngo ni ukujabika, ayandi bakayashyira mu mazuru no mu matwi ngo ni ukwihumanura. Mbere yo kurya bakabanza bakanakora icyo kintu. Icyo ni ikintu basigiwe n'abakurambere. Na biriya by'iwacu tuva gushyingura ngo tugakaraba, narabaje se tuba dukaraba iki? Ati tuba dukaraba urupfu. Nose ntabwo tuzapfa. Urumva imigenzo. Kandi negeza ko ibintu nk'ibyo ni umuntu uza wenda ufite nk'izina runaka kabikubitaho, abantu bose bagahita babigenza. Ugende uvuga ngo umwera uva ibukuru, ukarabagize gute, wasakaye ahantu hose. Rero twebwe ntabwo tujabika, ariko navuze ko hari igihe dukaraba. Ariko hari nk'ibindi bintu byo kuraguza, terekera, kubandwa. Nashatse kwinjira mu bintu bijyanye n'imandwa, ariko reka mvuge nka bike. Iyo ni imigenzo abantu basigiwe, kavuga bati mwana wanjye rero nutabandwa ngo uterekere, tuzaba dutatiye iki? Igihango. Kandi bakabikora bazi ngo ni ibintu byoroshye, ariko bikazagira impact ku kinyejana cya kangahe, wenda cya 4 cyangwa cya 5. Aho nzaba mbyinjiramo cyane. Noneho ugasanga ibintu byo kuraguza, guterekera. Buriya iyo baraguza, hari igihe abantu babarasaga. Hamwe no guterekera no kubantu bagenda kumera kimwe, kubarasaga. Kandi wibuke ko ubugingo bw'ikintu buri mu maraso. Umwe bakurasaza amaraso arameneka. Satani arabizi rero ko hari imbaraga ziri mu maraso. Ariko turashira amaraso ya Kristo yamenye kugira ngo ze akureho ya mikosi yose. Ariko ni kuba yizera. Yego. Noneho ugasanga ufashe ubutunzi bwawe. Nk'ubu nanze urugero, nkunda kuvuga ibintu bifatika biriho bigaragara. Nashaka kwereka ikintu kiri hafi cyane cyambayeho. Ni umuntu wanyumvise kuri radio Umucyo, noneho araza noneho ndamusengera, ariko asanga yagiye mu bapfumu, akurayo ibintu bamuhaye. None avuga ibintu by'imico, ibyo warumbajije, imico, imigenzo. Noneho agiye mu bapfumu, atuye Rulindo, simuvuga mu izina kubera impamvu z'akazi. Anyumva kuri radio, arampamagara nk'uko nawe wanyumva kuri channel ya YouTube. Arambwira ati ndagushaka, avuga ko uzaze kwitorera. Ashe Imana imishurira, yaragiye mu bapfumu. Si wabimbwiye, ni Imana yamishuriye. Kuko Imana irareba, Mwuka Imana arareba, ntahishwa. Kuko irondora. Noneho usanga agiye mu bapfumu, bamuha ibintu birimo ibintu ashobora kuvugira hano byose. Harimo amababa, harimo inzara, harimo amenyo y'inyamaswa, harimo utuntu twinshi, harimo udupande tw'uruhu, harimo utw'intare, harimo utw'ingwe, harimo ibintu byinshi. Ariko ikindi gitangaza akaba harimo n'amafaranga. Harimo amafaranga y'uburyo butatu. Harimo amadolari, harimo amashiringi ya Uganda, harimo n'aya marundi. Aya marundi rero namwe muri yo yavuyemo. Ubu ngira ibintu byinshi. Mfite na Bibiliya nakuye mu rurembo rw'abacwezi rw'abarangi. Bibiliya wakuye mu rurembo rw'abarangi. Ni ibintu bita indembo. Nabyo bimeze nk'ubupfumu, ariko byo biri ku rwego rwo hejuru cyane.
bo batanga n'ibintu byinshi. Nk'uwo mupfumu yaramwe ngo yaruguze inka ente 60, n'inka 60. Ni abantu cyane cyane babaye nka za Uganda bakoresha ibintu by'abacwezi cyane. N'iburasirazuba umutaruriye no bakunda ibintu by'abacwezi cyane, bo batwara inka. Bo bavuga ko ibintu by'abacwezi bamagara abamarayika bo mu misozi nabo mu mayanja, kandi bakaza bakabitaba. Ni ukuvuga ngo bo bagira imbaraga zo gushyiramo imbaraga zabo noneho kugira ngo uzabagarukire. Rero nsanga rero we yageze urwego barumugurisha, rwarimo imeza, rwarimo itara, rwarimo igitambara, rwarimo ingoma, rwarimo na Bibiliya. Ni ukuvuga ngo iyo abigiyemo bisaba ko azagira n'uwo abisigira. Uwo rero washatse kubisigira, ariko nari nibagiye gato, yagiye muri ibyo bintu kugira ngo abone umwana, kubera bya umwana umwe ashaka abandi bana. Noneho urwo rurembo arusigira umwuzukuru uvuka kuri wa mwana umwe. Arabyanga, abyanze abadayimoni bamuteza, abacuruzi bamuteza accident, imodoka imucaho ariko ntabwo yapfuye, kuko ni imbaraga z'abadayimoni. Ariko reka twigarukiye noneho kuri ibyo bintu by'ubupfumu. Uyu muntu we rero nasanzemo aya mafaranga, ntabwo nabashe kuzana amadolari n'amashiringi, ariko ni ikimenyetso, ni igihamya. Naranamubatije mu mazi menshi. Noneho yari afite muri famiye abasazi 4. Nyina yari umusazi, sebukwe ari umusazi, urumva. Noneho wajya kuri ugasanga nabo bavukana ni ibibazo, ni abakobwa batubaka, sibyo? Ntabwo bubaka ngo zikomere. Ibyo ndaza kwinjira muri details, ingaruka za karande nizo ndi buvugeho, kuko birasa nkaho none ndi kugushyira muri mashini cyangwa muri ecography kugira ngo umenye ibibazo ufite, ubyumve neza. Rero nashaka kuvuga ngo karande ni uruhererekane rw'ibintu. Yesu yavuze ngo mwahinduye ijambo ry'Imana gusa kugira ngo mukomeze imigenzo yanyu yabaye akarande. Ari abantu bubaha imigenzo, siga nk'abanyarwanda twarabanzwe turaterekera. Reka mbasangize ku mandwa abanyarwanda twabanzwe. Reka mvuge ku mandwa y'Inego rya Kajumba. Inego rya Kajumba ni imandwa mbi cyane. Hari n'imandwa ya Rukabanka bayo yo irarenze. Rukabanka bayo ni y'amaraso. Akenshi no mu rugamba cyane mu ntambara bakundaga kwivuga. Kwivuga ngo nisha abagabo ndabatikisa, ukabona ni fieri, urumva. Kandi ni imandwa yo kumena amaraso, urabyumva. Kumena amaraso ntabwo akenshi rimwe na rimwe ari ubutwari bw'uko wenda abanyarwanda bazi kurwana, ni izindi imbaraga ziba zibiri inyuma, urumva. Kubandwa imandwa Rukabanka, urabyumva neza. Indi mandwa ni imandwa yakoya Kamugayo, nayo ni imandwa mbi cyane. Indi mandwa shaka gusoreza windi nzagenda mbivuga, ni imandwa ya Nkonjo. Nkonjo hari ibintu kera sinzi kubizi, ariko ndetse n'umunyarwanda we abana bakunda gusaba akagira gutya intoki akavuga ati mera Nkonjo tazagira gute, tazagukonjorera abana. Nubwo abaga wimana gute baramuha, kuko ntawe ushaka ko azakonjora. Ariko ibyo bintu mu isi y'umwuka, iyo mandwa ya Nkonjo ni umwuka w'ubukene. Yarabanzwe, ibandwa uwo muzimu, ibandwa iyo mandwa. Kenshi bamaraga kuyibandwa, murabona ko nari mukuru cyane, ariko ngana n'abakuru cyane cyane ko n'umwuka Imana binyigishije. Iyo bamanaga kubandwa iyo mandwa, bahitaga bajya gusaba, bakajya gusabiriza. Ntabwo ndi buvuze neza Nyarunyonga y'ubusambanyi. Reka mabwire ibihugu bitunze abasambanyi, reka mbivuge gutyo mu buryo bweruye, ntabwo ari nyandagazi. Ariko abanyarwanda bo birarenze. Ujye Uganda ugasanga ibi ndabivuga nk'umukozi w'Imana, ugasanga amarogi ntabwo ziriya rogi nyinshi z'abaganda zibasama n'abanyarwandakazi. Deba i Burundi, deba no hanze. Ibi ngibi ni ubuzima mpura nabwo buri munsi bw'abantu. So ibyo bintu rero ntabwo ari nomo, n'ubundi mwuka uri aho ngaho ubusambanyi. Kandi
navuze ngo njye ndavuga iby'iwacu ariko n'abazungu barabifite naho za Uganda na hose ni marwa ne yewe ni yisa ahubwo gusa nashaka kuvuga ngo twebwe abanyarwanda icyo twinjemo tukinjiramo niyo mpamvu nabyo tugiraho imbaraga. Rero nasobanura ku bintu bijyanye na karanda yiva ni ibintu babiri iyo ngiyo urumva nk'ubu amaganya ya Yeremiya ibice byaho 5 umve ukuntu bikomeye cyane. Aravuga ngo badata bakoze ibyaha ntibakigize gute ntibakiriho nguno twebwe tugize gute twikoreye ibicumuro byabo. Urumva bivuze ngo imibiri yacu yirabujwe n'inzara yagize gute yatwokana. Warahasomye ni ibintu bifatika bihari. Umurongo waho wa 7 aravuze ngo badata bakoze ibyaha ntibakiriho natwe twikoreye ibicumuro byabo. Abagaragu nibo badutegeka nta uhari wo kuturokora ngo adukure mu maboko yabo. Ibyo kurya tubibona duhaze amagara kubw'inkota yo mu butayu. Umubiri wacu urirabura nk'uw'inkono bitewe n'inzara yatwoka. Simvuze ko wirabujwe n'inzara oya, ariko umuntu wirabujwe n'inzara aragaragara. Ndanashaka kuvuga ko iyi nzara rimwe na rimwe ntabwo ari inzara y'ibiryo, n'inzara gukunda icyubahiro. Byandi bavuga gute se umuntu ukoreshwa n'Imana ugasanga atangiye kubyiyitirira zikirimo aho afite inzara gushaka kumenyekana, inzara y'icyubahiro bamenye nakomeye nirukanye umuntu abadayimoni. Kandi n'abigishwa ba Yesu byabayeho bagiye kurukana abadayimoni ngo baraza ati Yesu abizi ko bazimu batwumvira mutuze mwishimire ko amazina yanyu yanditse mu gitabo cy'ubugingo. Ngambwire ngo niba ari abadayimoni bakuboshye bishingiye kuri izi karande, kuko karande ikingura imiryango y'abadayimoni. Imbaraga z'Imana zirahari kugira ngo zikubohore. Naho rero karande ituruka, naho ngaho ituruka. Urumva yavuze ngo badata bakoze ibyaha ntibakiriho none twikoreye ibicumuro. Kuko mwe ntimunanabizi bamwe iyo baraguza bagaterekera batanga imiryango. Hari igihe bakubaza abana, hari igihe utanga abushaka. Urumva bo bazi ngo nugusenga no kubariza abakurambere, ariko bibagiraho impact. Si ndaza kuvuga ibintu rero bigaragara cyangwa se ingaruka za karande. Aho niho muri buze kuzisangamo cyane. Murakoze cyane. Bakunze Iyobokamana TV mwabyumvise, turimo dusobanukirwa icyo bita karande. Turavuga imivumo iva kuri karande. Karande twayisobanuye aho ituruka, nyina wayo. Twinjiye mu gisekuru cya karande, tuvuga ko ari imico, imigenzo. Yesu abwira abafarisayo ababwira ngo mwebwe mwahinduye ijambo ry'Imana ubusa kugira ngo mukomeze imigenzo yabayeho karande. Noneho kuko twirefera kuri Isirayeli, ndavuga nkatwe abigisha b'ijambo ry'Imana aribo Bayuda, ibintu byabo bifatanye n'imigenzo na karande ntabwo ari nk'ibyacu. Bo bafite ibyabo natwe dufite ibyacu, ariko nabo bafite ibibazo byabo, bariho umuvumo wabo. Nariho navuga uburyo twaganiraga n'umuyuda atubwira ko ariho arashaka ubutaka ngo asubire iwabo, kuko profesi cyangwa ubuhanuzi buravuga ngo bagomba kuzasura muri gakondo y'iwabo, ruriya rusengero rugomba kubakwa. Ndavuga ngo nkatwe nk'abanyarwanda ingaruka cyangwa se umuvumo uzanwa na karande ari mu ruzerero. Nariho ngerageza kuganira na mwene data mvuga uburyo kwimuka bibabaza. Ubu ufite ibintu wajya mu nzu imwe ukarangiza ugasanga umenye ikirahure kandi cyaraguhenze. Urumva ingaruka ziri mu kwimuka. Rero no mu ruzero niko bimeze. Va mu gihugu ujya mu kigo kumva ntabwo utuje. Twarebera kuri Yakobo.
Yakobo kubera uburiganya bwe yagiye mu ruzerero. Na Isaka ise birabamo azira mu gihugu cy'Abafilisitiya ngo haba inzara, biba ngombwa ko abiba imbuto muri icyo gihugu, nubwo Imana yamugiriye neza akaba umukire akabatera n'ishyari. Ariko umuvumo wari muri Yakobo yawukuye mu gisekuru cya se Aburahamu ndetse na Isaka. Ndashaka kugira ngo iyo twakire umwami n'umukiza, ntabwo ibya kera, ndavuga mu bigaragarira inyuma, bihita bishira. Uryo rugendo ruvuga ngo biba bihindutse bishya. Iyo transformation, uko guhinduka ni process, ni urugendo. Bishobora guhinduka mu gihe gito cyangwa se bigahinduka mu gihe kirekire, bitewe n'uburyo wanyweye umuti nawise umuti. Kandi umuti ni ijambo ry'Imana. Iyi ni ryo jambo ry'Imana twireberamo, twisangamo, niryo riduhindura. Yesu aravuze ngo mumaze kwezwa n'ijambo nagize gute nababwiye. Rero karande niyo ngiyo naho ngagira gute itwomoka. Naho navuga ingaruka za karande. Uruzerero. Iki uruzerero? Nehemiya yandika aravuga ngo Mose yaravuze ngo niducumura uzadutataniriza mu mahanga, ariko nitukugarukira uzadukura mu mahanga twageze gute twatataniyemo, twagiyemo. Nta muntu n'umwe utifuza kubana nabi wabo, nta muntu n'umwe utifuza kuba ku gasozi k'iwabo, ariko ugomba kumenya ni iki cyagutata, ni iki cyageze gute cyagukize mu ruzerero. Rero iyo ugarutse ugasenga ukagarukira Imana iguha imbaraga, ukabasha gupfukama ukihana, Imana ikakubabarira. Imana ishimwe. Rero uruzerero ni ikintu kimwe kigaragaza karande. Cya kabiri ntatinze, kandi birumvikana nyine uruzerero iyo rwaje n'ibindi bibazo birinjira. Cya kabiri ni ubukene. Ubukene nabyo ni umuvumo uva kuri karande. Mu nyuma simvuze ngo abantu bose bakennye bariho umuvumo. Yego, Bibiliya itubwira ko hahirwa abakene mu mitima, kuko bazaragwa he ubwami bw'ijuru. Ndashaka kugira ngo isezerano ry'Imana si uko dukena. Biraba ngo tuzaguriza ntituzaguza, ariko ubukene no kuraza abana inzara, kubura renti, kubura transport, nimwe tuzashiriyeho, ni umuvumo. Ndakubwiza ukuri, ni umuvumo. Isi nuzuye n'ibyo Uwiteka. Rero Imana irashaka ko turya tugahaga, tukambara tukaberwa, tukageraho kuba. Abana bacu ntibitotome, ndavuga kuba bafite cyangwa se imiryango yacu. Rero ubukene budashira bw'uruhererekane niyo twise karande, ni umuvumo. Ndio ndavuga ingaruka z'iki za karande. Ugasaba umuntu aranakora, ariko wajya kubona ukabona usezeye, ubuzima bwe n'ubu ntibuhinduka. Kandi apfuye akora amafaranga, ukagira ngo ni wa muntu ugiye kuvomesha ikintu ariko gitobotse. Ariko pastor, wenda utararenga aho ngaho, icyo kintu dukunda wenda kukivugana n'abantu batandukanye. Hari karande, hari ikintu cyitwa karande koko akaba ari umuvumo wenda ugenda ku muntu, ariko wenda hari n'abantu bitiranya mauvaise gestion na karande. Ugasanga umuntu nyine akora amafaranga wenda benshi ntayajera neza, yakubara yasesagura yagira ute, wenda ibyo nabyo ni umuvumo wamugendaho cyangwa ni mauvaise. Quelle est la différence iri hagati ya mauvaise gestion n'icyo bita karande? Wenda birasobanutse. Maraki 3:7 ravuga gute ngo mwese cyangwa uko mungana mwavumwe umuvumo. Arabwe abagira inama ababwira ngo nimuzane icyacu n'amaturo kugira ngo nzagiremo ibyo kurya. Mone ko nabaho umugisha, mukabona naho mugira gute mukwiza abana wuzuye. Urumva umugambi Imana uko tugira ibyuzuye. Niba rero nibyo tubonye birobokera muri yandi ya wa mufuka, ni umuvumo, kuko irashaka ko turya tugahaga. Ngo muzanire amaturo n'icyacu
mu nzu yanjye harimo ibyo kurya. Ibintu turavuga twe ntabwo turi anda y'ijambo ry'Imana, ntabwo turi mu bindi bintu bitari amahanga, ntabwo muzayaguza, muzaba hejuru ntabwo muzaba hasi, muzaba mutwe ntabwo muzaba murizo. Urumva rero ihame nubwo atari byo nashaka kwinjiramo, nuko nashaka gusubiza ikibazo cyawe, ntabwo kutagira ibihagije yego bikwiriye ari umugisha, ni umuvumo. Rero navuze aho biva no ku kudatanga icyo cya cumi, usibye ko atari byo nashaka kwinjiramo cyane. Nagiye mvuga ku ngaruka z'iki za karande, ariyo mivumo. Harimo uruzerero, twabonye Yakobo niwe twakoresheje uburyo yazerereye. Nidushyiraho Yakobo, ushyiraho izina ryawe, twarazerereye, ariko kubera Imana tugarukira Imana, ubu turahagaze, turi hamwe, turashikamye, turi ku murongo. Rero icya kabiri ni ubukene. Ubukene ntabwo ari umugambi w'Imana, ubukene buhoraho. Nubwo waca mu bukene uri mu mugambi w'Imana, Imana izaguha ubukene, kuko ibikigutegura, ibikiguhindura, kandi kuko turi abana b'Imana, nubwo itaguha byinshi ariko kamen iguha ibigufasha, iguha support, sibyo? Nkanjye umwana wanjye ntabwo muha ibirenze, muha ibihagije. Namugurira igipupe, namugurira akagare ariko se namugurira imodoka se? N'amategeko ntabwo abyemera. Rero niba turi abana, twakira ibyo data duhaye kugeza igihe dukura, tugera ku gihagararo cyiza gishyitse cy'abantu b'ubwana, sibyo? Niyo tukabaho tutari abagaragu, tutari n'abana, ahubwo turi inshuti za Kristo. Niba uri inshuti za Kristo, ufite access, ufite uburenganzira ku by'inshuti yawe ugize gute ifite. Birasobanutse. Cya gatatu ntudatinze, twavuze ko icya mbere uruzerero, ubukene, gatatu ntabwo ninjye ndibu cyane, ariko tukiri nk'icyo cyo kuzerera cy'uruzerero, aha n'abantu bazerera, aha n'abantu bazerera mu nzu zabo. Usanga umugore n'umugabo, umwe yazerereye mu cyumba bararamo, arara hasi, undi arara hejuru, cyangwa arara mu cyumba kimwe, undi arara mu kindi. Urumva nabo umwuka w'uruzerero wo mu nzu. Yes, abantu batumva tuvuga ku ruzerero bakagira ngo turi kuvuga ngo kuva hano ukajya he kure, ushobora no kwizereramo nawe ubwawe, cyangwa yes iyo circulation, uko kuzenguruka ntabwo bivuze ngo ni ukuva mu gihugu ujya mu kindi. Uvuze ku bijyanye n'urushako, ugasanga umugabo amaze gushaka abagore batatu, si uruzerero se? Washatse uriya mugore, cyangwa washatse uriya mugabo, ni uruzerero. Cyangwa ugasanga akazi ugakora igihe gito, kandi contract ntabwo urayirangiza, barakwirukanye, ugiye ahandi, si uruzerero se? Ukoze business aha, ugiye aha, urakoze, bati amafaranga inzu barayizamuye, ntushobora no kwishyura. Ubwo wari ugiye gufatisha iseta n'abantu ngo bakizina, bakaba barakwimuye. Uvuye Nyabugogo ubu ugiye Kacyiru, bakajya bakureba, ese uriya aracuruza, yaje ryari? Kandi urabizi ko muri business bagura umuntu, ntabwo baba bashaka product, baba bashaka n'umuntu yiba. None ugasanga ururazerera muri business. Ibyo birumvikana. Umunyeshuri ugasanga avuye ku kigo cy'ishuri, suko ari icyiciro avuyemo ajya mu kindi, oya, ahubwo ni ishuri rimwe the same, avuyemo kwiga akajya kwiga irindi ryo shuri ahandi hantu nk'atatu. Si uruzerero se? Simuze ngo kuva muri Afrika ujya kwiga South Africa cyangwa ujya kwiga oya, ahubwo kwiga ishuri rimwe mu bigo bitatu bitandukanye, kenshi bari abantu b'indiscipline. Rero ikindi, umuvumo uba uri mu maraso, uri muri DNA, uri mu maraso, ni ibintu biba byarinjiye aho ngaho, sibyo? Dawudi yakoze icyaha, aragikora, Imana igiye kumuhanira amubwira ati umva rero Dawidi, inkota ntizava mu rugo iwawe, kuva kuri Tamari kugera kuri Amunoni. Urumva kuki
Abusalomu wese atwara abagore arabajyana. Kuki icyo yakuriye mu bwihisho Imana yakimuhaniye igishyize ahagaragara. Handi akavuga ni Yeremiya ngira ngo aravuga ngo ibyo urabikora kugira ngo mpanye nawe, ninca kugwana nzabishyira he, nzabishyira imbere y'amaso y'abantu. Kamabwire ngo ndi kuvuga ibintu bikomeye ariko ni umuti, twemere tuwunywe tubisobanukirwe umuvumo uko bimeze. Rero uwakira amafaranga uranakorera na menshi. Ejo bundi hari umuntu wampamagaye simuvuga mu izina, afite amarira menshi cyane. Umugabo ahembwa amapawundi 2,000 afite n'imodoka ariko apfa kuyabona agahita agenda, agaruka yashize. Afite abana ntabitayeho, umugore namwita. Urusuruze rero ni uruserero. Ubukene bw'abanyu umuntu akarande ni umuvumo. Twabonye muri Yeremiya yavuze ngo kubera kubera ngo inzara yatwokamye, imibiri yacu irabujwe n'inzara yatwokamye, ngo abagaragu nibo badutegeka. Ugasanga rero abantu bari mu nzu y'Imana ariko ibi bintu barabisobanukirwa. Reka mvuga ku cya gatatu natinze. Cya gatatu ni indwara. Hano mu gutegeka kwa kabiri avuga gute? Aravuga ngo indwara natezaga Abanyegiputa nta nimwe mu ndwara natezaga Abanyegiputa nzabateza, ahubwo nzaziteza ababanga. Indwara ni umuvumo. Ugasanga umuntu avuga ati jewe mami yarwaraga sinezite. Urumva nawe yamufasha. Papa yarwaraga igifu, nanjye cyamfasha. Urabireba? Yarwaye kanseri, nanjye niyo mfite. Narwaye diabete, nawe yarayirwaye. Ugasanga ibyo bintu biri hereditaire, ni umuvumo. Nta ndwara natezaga Abanyegiputa nzabateza muzo n'abateje, ahubwo nzaziteza ababana. Ariko kondisiyo ke nimwumvira, kuko arabwiye ngo nimudakora imana z'iki z'amahanga, izindi mana z'abanyamahanga b'iki gihugu murimo, ntabwo nzabateza indwara. Rero izo ndwara, urwo bukene, urwo ruzerero, ntabwo ndi buvuge n'ibindi bintu bishamikiranyeho byinshi cyane, ni umuvumo uva kuri karande. Urumva iyo karande twabonye aho iva muri ibyo bigirwamana, iva muri uko kuragusa, iva muri uko guterekera. Urabireba Matayo 27:25, Yesu bajya kumubamba, baravuze bati, Pilato yaravuze ati reka mbabohorere Baraba cyangwa tubambe Baraba Yesu tumureka agenda. Atoya nabambwe ati nabambwe. Yakoze iki se ko nta cyambonye? Ari burya visi Pilato yarabivuze kuriya, avuga ati nabagoragora ntako nagize ngo mukize, noneho reka mukize mpereke iki gisaba. Nikurikije Baraba amazu yabacukuye, uburyo yishe bamwe akagira utakabi akabazambye. Tumva nubwo bakanengo Yesu abantu, ariko bo Baraba ari we batanga. Atungurwa no kumva bati Baraba nubwo yakoze ibi byose naba ari we murekura uyu wigize Imana abantu ntabwo atari yagize. Ntabwo atari yagize. Ariko uzi ikintu kirimo aho nshaka gusobanura. Baraba ni umwicanyi ruharwa, kabombo, karifiye, arazwi. Kuko umuco w'Abayuda waravuga ngo buri mwaka bagomba kubugira gute, kubohora imbohe, bakayibamba, nimo kuri Noheli, iminsi mikuru abantu baba barateretse barabitse amatungo cyangwa se azayigura, bavuga ati iyi sekurume tuzayibaga. N'umuco wabo niko wari umeze. Urumva bagomba kubohora imbohe, bangiza bakayibamba. Baraba rero ni wari utaye. None bihurana no ku Yesu rero bari kuvuga ngo nabamba. None Pilato yarazi ko Yesu ari umukiranutsi. Pilato na Herode bari bazi ko bari babizi neza kandi kuko umugore wa Herode yari yamurobye ati uwo muntu umukiranutsi nyabuntu namenye. Urumva rero bari babizi. Pilato arafata amazi akira kumbe, aravuga ati yewe aya maraso ye ndayakarabye. Ijambo nashaka umurongo 25 bavuze ngo biramaze ngo azatubeho n'abana bacu. Urebye ibibazo Abayuda bahuye nabyo, kandi ko zirangaruka zahitire.
yishe abayuda benshi cyane yihorera. Ziriya ni umuvumo wikururiye. Amaraso mu bamwe amaraso ye azatubarwe n'abazamukomoka bizatubarwa n'abana bose. Urabireba neza, umuvumo uragukurikira ukakukurikira. Reka nkubwire, wurira indege umuvumo ukajyana nawe, ugira amafaranga umuvumo ukajyana nawe, ukagira amafaranga ariko umuvumo ukubwira ngo ntuzarye ibi ngibi, ntuzarare muri iyi nzu, ntuzishimane n'umugore wawe, ntuzabe mu bana bawe. Icyo gihe usabwa izindi mbaraga zirenze izo. Turwana inyama n'amaraso ni abatware n'abategetsi bategetse umwijima. Kamubwira ijambo, Baramu na Baraki amugurira kugira ngo ave mu bwoko bw'Imana, kuko yumvise uburyo bavuye muri Egiputa, uburyo bazimangatanije ibihugu. Aravuga ati ubwo bageze hano hantu nanjye barandangiza. Ngo arangije agenda abugurira Baramu ati umvumira ubwoko bw'Imana. Icyo ashatse kuvuga ni iki? Umuvumo ugira imbaraga ryari. Yamusabye ko amwubakira iki? Ibicaniro 7 kandi agashyiraho n'amapfizi. Ni ukuvuga ngo imbaraga si ijambo, ahubwo ijambo rijyanye n'ikiguzi rirakora. Icyo gihe abiseye ntibavumwe kuko bari ubwoko bw'Imana, bari bashimye Imana yari bahagazeho, yajyaga kuvuma ngo agatanga umugisha. Ariko iyo mivumiza ryari, barabaze bishe inka, babaza amahene, ayo maraso bararasaze. Bamwe munanyumva mufite indasago, abandi murabizi ko ari umuntu Abahorandi, simuvuga mu izina, namuhujwe na murumuna we kumumurana namusengeye. Arangije nsanga yagiye ku umupfumu amutegeka kugura igitenge akimwicazaho, igitenge akimwicazaho, nyina amukuriraho ibyo bintu nyine biri sembolike, ibyo bintu by'ubupfumu. Arangije ikintu cyarangaje, yamugurishije 10, ararifunga neza ryurira indege, amuha amafaranga. Ariko uwo muntu ibibazo, yari afite ibibazo, nta rugo yigeze, yabyara umwana umwe agasa. None abadayimoni b'ubusambanyi bakamukoresha kandi ari mu caci. Ibyo se nshaka no kubivugaho cyane. Ariko naramusengeye araboga, ndibuka ko yikubise hasi, yikubisa igiza no ko hari abandi bantu hirya bari baje gusenga, yikubita hasi, ibintu bimuvamo. Kuki? Ibyo bintu byari mumazemo igihe yarabikoreye, yatanze ibitambo. Rero ndashaka kubabwira ngo wowe hari ibyo utazi ariko ntuzi ibitambo bagutambyeho. Menya, baravuga ngo ukataganiye na se ntamenye icyo geze gute, sekuru yagize gute, yasize amnubuze. Menya igisekuru kiwandi, menya ubwoko bw'iwanyu. Hari n'ibindi nzigisha mvuge ku moko. Ibi ngibi byo avuga ngo Abanyarwanda ngo Abahutu ngo Abatutsi ngo Abatwa, twebwe turiho ko twarabohotse. Buriya Abanyarwanda bafite amoko yabo ari original. Urugero baravuga ati Abashingo batera umwaka, Abagesera, Abatsoro, Abasinga, Abanyigi. Buri bwoko abega, buri bwoko bufite imbaraga iburi inyuma, kuko kugira ngo buriya bwoko bubeho hari icyo barubatse kumara imyaka hafi 100 kugira ngo iryo zina rizabeho rizemezwe. Nuko hari ibintu biba byarakozwe. Urabyumva? Ibyo nabyo nzabivugaho, mvuge buri bwoko na buri mwuka ugize gute uri inyuma y'ubwoko. Urabyumva? Hari mu bwoko bw'abantu bavuga ati twebwe iwacu tugira umujinya. Numva murambo ati ngo hari n'abaryama bagaramye ugira ngo umujinya utameneka. Bo murandura nzozi ugasanga biri mu maraso, biri muri karande. Urumva? Ngura n'utubira kuri uwo mukobwa waho ngaho ntabwo byoroshye. Sevuga ati na mama ni ko yarwubatse, ntabwo tuvugirwamo, ahita ahambira agende. Urabireba? Rero ibintu ndiko ndavuga niyo mpamvu Imana idusukaho amavuta. Kansoreze muri Yesaya 31, aravuga ngo umwuka w'Iteka ari kuri nge, yasize kugira ngo mbwirize abagwaneza ubutumwa bwiza, no kugira ngo mbohore imbohe, yego no kumenyesha umwaka w'imbabazi. Hanyuma Yesaya 10:27 aravuga ngo imitwaro babahekesheje n'ingoyi bababohesheje muzakurwa ku buretwa no gusigwa. Gusigwa iki? Amavuta. Amavuta mvuga niki? N'imbaraga z'umwuka wera. Iyo wahuye n'umunyembaraga, Yesu aravuga ngo ntushobora kujya mu nzu y'umunyamaboko ngo umunyaga ibintu by'utabanje ngo umubone. Bisonde umunyamaboko uzi imbaraga z'Imana aza akamuboha, yarangiza akamuvanamo. Senze kuri horangiza
y'ubu nawe navuga ngo ubutunzi satani yamize bunguri azaburuka. Rero dufite abantu ba .com ndabazi muri iyo ngiyo muri kunkurikira neza, ariko ucyumva hari icyo ugiye gusobanukirwa, hari icyo umenye. Ntukamisinge information. Ugomba kwita ku byo wumva, ugomba kwita ku byo ubwirwa kugira ngo uzabwe buhinduke. Ntawe ari kunkura ku nzoga, ntawe ari kunkura ku biyobyabwenge. Ngiwe mvukana n'abana bane, nyuma yanjye hari 3, umwe yarapfuye. Nta n'umwe washatse umugore umwe, ni jyewe njyenyine, ni nanjye wakoze mariage. Kubera iki? Nakiriye imbaraga za Kristo zimvana muri ibyo bintu. Hari aho usiganirwa kugera, ariko Imana nkorera ukimara kubyumva wanabisangiza n'abandi. Navugaga ku ingaruka za karande, ingaruka za karande. Navuze uruze rero mvuga ubukene bw'abayakarande, ukora ubishoboye. Icya gatatu ni indwara. Ibintu bitatu. Sinavuze ubwoko bw'indwara, sinavuze ubukene ngo bwinjiremo cyane. Ushobora gukena ufite akazi keza, warize unahembwa, ariko ajya kunuka ugasanga agize gute, aramenetse. Hagari yigeze ahanura bene barababwira ati mwebwe ikigega mushyizemo bicamo bikagenda, umufuka mubitsemo uruhago usanga waratobotse, murarya ntimuhaga, muramba ntimushimbeho, muranywa ntimushira inyota. None arababwira ati mwebwe icyo muzira ni iki? Abantu rero banabwira ni abantu bavuye mu bunyagano, bari barangaje imbere na Zerubabeli na Yeshuwa. Noneho bageze mu gihugu cy'iwabo, nk'aho bakubakiye Imana, baribanza biyubakira amazu, barabanza biyitaho. Abantu benshi mwiyitaho, ntabwo mwita ku murimo w'Imana. Amen. Ubu uyu murimo ukora ni umurimo ukomeye cyane. Imana iguha umugisha. Hari benshi ufasha, hari benshi ukomeza. Aha ni ahantu heza ho kuvugira, gukorera Imana n'imirimo myiza n'ubwitange. Hagara avuga ati mwebwe mukwiye kubanza mu kubaka inzu y'Imana. Inzu y'Imana ni iki? Ubaza ko ari ziriya batima. Ahantu mu Rwanda za Gikongoro banditse ngo ntibari bazi Imana mu kiriziya, kuko nahindutse laboratoire yo kwiciramo abantu. Na hariya za Ruhango bahahindutse urwibutso, barasengeraga. Dusobanukirwe urusengero, ufasha umukene, ushyigikira ministry, ndavuga umurimo w'Imana, kuzimana nk'uko witanze, ugafata za kamera zawe, ugafata ubutunzi bwawe, ugafata igihe cyawe kugira ngo isi ibashe kuma buno butumwa bazabohoke. Ntabwo Imana reka kukwibuka, ariko kandi Imana ntabwo izakoresha igiti, izakoresha wowe. Hagara avuga ati mwebwe muze mu nyubakira inzu, hanyuma ninjya mu nzahimbazwa, nindangiza mbaho umugisha. Akwarangije avuga ati muzamuke muteme ibiti rero. Barazamuka bagira ibadoni, barabitsinda, rwa rugendo rero barabitsindaga, bakabikora neza, bakabishyira mu mazi, inyanja ikabitwara. Bubatse inzu y'Imana. Ndibuka ari ijambo nkunda cyane, hari ijambo nkunda ngo abasaza abari bageze mu zabukuru, ababonye bashyiraho inkingi z'urusengero, bibutse ibihe bya kera ngo baririre cyane, kuko babonye inzu y'Imana yongera kubakwa. Imana ishimwe. Rero iyo ufashije ministry, iyo ushyigikiye abakozi b'Imana, iyo ushyigikiye itorero, iyo ushyigikiye abantu batishoboye, abuyo imirimo myiza, reka mabwire ngo cyane cyane abanyumva, ni ijambo ry'Imana ry'ukuri mbabwira, gutanga besha umugisha kutaguhabwa. Iyo utanga ni principe, urahabwa. Ariko ya dayimoni ya nkonje ituma utanga se, ahubwo urasaba, mpereza, wamfunguriye. Oya, twebwe turi abantu batanga. Ndonda ubutumwa bwiza. Ufite inzozi mbi, urota nabi, izo ni ingaruka za karande, ni imyuka mibi. Reka Imana ibohoranye inzozi zawe, utekereze neza, urote neza. Rero ntabwo nshaka gutinda, ibyo bintu ni ingaruka za karande. Tuzagaruka tuvuga noneho uburyo umuntu ashobora kubohoka, inzira yo kubohoka.
hanyuma tuzasubiza kuri deliverance. Hanyuma ndabaha nimero zanjye zo guhamagarwaho ni 0788 5 0788 5 6 6 3 5 0788 5 6 6 ndabaha iyindi ni 0788 umva ni 82 31 ndasubira mu 0788 31 hanyuma indi cyo mwatubonaho ni Humure TV mwajya no ku bikorwa bya Radio Umucyo, aho naho tubonekaho buri wa gatanu saa 4 mwakurikirana kuri za social media, naho tutambutsaho ibiganiro. Rero twavugaga ibintu bitatu bigaragaza karande cyangwa se imivumo iva kuri karande. Ni ubukene bw'abayeho na karamata, ni uruzerero twabivuze mu buryo bushoboka. Cya gatatu ni indwara z'uruhererekane zo mu miryango. Yavuze ngo nta ndwara ateza abanyegiputa nzabateza nimwe, ahubwo nzaziteza mu babanga. Rero Imana y'amahoro ikomeze bafashe, nimugire ubwoba, haracyari ibyiringiro, turahari. Ndasaba kugira ngo ucyumve ibi ubisangize n'abandi, hanyuma tuzakomeza tuzasoza ufite ubuhamya. Ndagusezeranya hari bamwe twatangiye gusengana baduhamagara dufatanye n'amasengesho muhumure. Iyo ibuye ryaserutse ntabwo barikisha isuka, niko bivuga. Umuti urahari, si umwe, si babiri, si batatu. Turaza kuba gusengana Imana. Ntabwo dufite umwanya munini, ariko ntabwo twinjiyemo cyane, ariko reka mvuga akantu. Buriya mu kubandwa no guterekera hari icyo bita Ryangombe na Nyabingi na Binego bya Kajumba. Buriya Nyabingi ntabwo ari umunyarwanda, na Ryangombe ari umunyarwanda. None mu gihango bagiranye, abantu bashaka kuzavizita u Rwanda bazajya ku kibuye cya Shari, bazabona hari amajanja y'imbwa. Baravuze ngo umunyarwanda utazabandwa ngo aterekere, ibyago bizamuzaho ni hari ukugwa ku kirara ku gasi. Uruze rero umukobwa batazabanje ngo aterekere azaba igishuba ziko, urabyumva. Niyo mpamvu usanga abantu bamwe na bamwe bajya gukora mu mariage babanza guca kwa nyirasenge kubaza niba ruzarama neza. Noneho ubupfumu, ikikwereka ko ubupfumu mu banyarwanda butubamo ubireba no kubahanuzi. Ujya kubona ukabona Imana y'ubuhanuzi urayigira, aho ugasanga uko abantu Imana y'ubuhanuzi banura icyo igihe cyashize n'igihe turimo n'igihe kizaza. Noneho kuko abantu tuba dufite impungenge z'iterambere cyangwa ibyo tugomba kugeraho, ugasanga tugiye muri ubwo buryo. Ni nako abantu bajya mu bapfumu. Akabazo kagize no kujya mu bapfumu, ugasanga rero no mu nzu y'Imana nakoreka ikimenyetso kigaragaza ko izo mbaraga zikiturimo, ariko wajya kuba ugasanga mu by'ukuri ni uwundi mwuka wihishe inyuma. Urabireba rero, nubwo twagira impano zo guhanura, zo gukoreshwa ibitangaza, zo kubohora abantu, reka izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Rero tuzagira dusobanura kuri buri kimwe cyose. Hari n'abantu benshi bagiye hamagara gupasa ngo ndashaka kunsengera, wamubwira process yo kugira ngo abohoke ntayumve. Umva abantu bashaka ibintu ibintu byoroshye, ibintu bitabagoye, bitagize icyo bibatwaye. Mu Mana bisaba principle, hari icyo bisaba. Umaze gusobanukirwa karande, imivumo izangwa na karande, noneho tuzatangira urugendo rwo kubohoka. Yego, niba waratwara amafaranga ku bapfumu, niba waragutwariye imyenda, niba waramenye amaraso, yego, niba baragutwariye amafoto, ari n'abatwarira amafoto bakababohera iyo ngiyo, bigira imbaraga. Impamvu ufite imbaraga nuko uruguca muri ibyo ngibyo. Rero tuzagenda tubyinjiramo cyane. Murakoze nuba bisobanutse.
abanyamakuru murakoze kubw'umurimo mukora, mugashima ko hano bumva ijambo ry'Imana no kubohoka. Imana y'amahoro nibashyigikire. Shalom shalom. Nabwira telefone zigendanwa angira ngo baraza kuzishyiraho kuri screen ni 0788566355. Nabuze 0788566355. Iyindi igendanwa ni 07886126 Shalom shalom. Bakunze by'Iyobokamana TV mwabyumvishe, iki ni kiganiro cyiza cyane kizajya kibangaruka cyumweru murumva iki gice, muzagaruka nyine mwumva n'ikindi gice, kugira ngo ni ibintu byiza cyane. Reka pastor rero tuvuge ngo Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo y'abera, iguhereze umugisha cyane kandi gukomeze mu mpano yivuga butumwa yaguhaye, ndetse n'uyu muhamagaro wo kubohora abantu iguhamagariye, kugira ngo ujye ubikora mu kuri no mu mwuka kandi ujye ugira abantu benshi umumaro. Ni ukuri Imana iguhereze umugisha cyane. Amen.